kuvuga ngo ni nyanja ikora ku gihugu cya Guinea. Iyi ngiyi muri iyo nyanja hagati habashije gufatirwamo amato abiri, ubwato bw'Ubufaransa ndetse n'ubwato bwa Denmark. Yafatiriwemo ahangaha n'abantu bataramenyekana, nyuma y'uko baje bazanye ayandi mato bahita bagota aya mato uko yari abiri. Impagarara zabaye impagarara kugeza ubu ngubu. Aya mato yafatiriwe ntabwo abasha no kuba yabuja. Aba bayafashe bayajyanye mu bice ibyo bashaka, ariko Ubufaransa aho bubimenyeye butangiye gushakisha abagufi n'abarebare kuza kureba ukuntu bashobora kuba bagaruza ubwato bwabo. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni Vere Frank nk'uko bisanzwe, ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu nk'uko turimo turayabagezaho. Namwe turabashimira ko tubana namwe muri aya makuru, kandi ntimukajye mujya kure, mudufatire izo link muzisharinge ku bantu benshi batandukanye bajye bakurikirana amakuru yacu. Ntitukiherera, ni byiza kandi n'abandi bashobora tushaka kubibasangiza bakajya bamenya uko isi itembera n'ibiyivugwaho. Nibyo bintu bya mbere tuba dukeneye, turihuse cyane. Mbere yuko tuzamuka twinjira muri aya makuru, ndifuza kugira ngo ngusabe ufate iyo link uyisangize bagenzi bawe, noneho nabo babashe kujya badufollowinga, hanyuma banakande subscribe. Zabukoze ibintu byiza cyane. Turihuse rero twinjiye mu makuru, ntidushaka gutinda. Mu nyanja, ukuvuga ngo ni nyanja ikora ku gihugu cya Guinea. Iyi ngiyi muri iyo nyanja hagati habashije gufatirwamo amato abiri, ubwato bw'Ubufaransa ndetse n'ubwato bwa Denmark. Yafatiriwemo ahangaha n'abantu bataramenyekana, nyuma y'uko baje bazanye ayandi mato bahita bagota aya mato uko yari abiri. Impagarara zabaye impagarara kugeza ubu ngubu. Aya mato yafatiriwe ntabwo abasha no kuba yabuja. Aba bayafashe bayajyanye mu bice ibyo bashaka, ariko Ubufaransa aho bubimenyeye butangiye gushakisha abagufi n'abarebare kuza kureba ukuntu bashobora kuba bagaruza ubwato bwabo. Denmark n'Ubufaransa batangiye kwishyira hamwe kureba uburyo bashobora kwihuta, bakareba uko bashobora kuza kureba amato yabo. N'amato manini cyane yari yuzuye amavuta, ndetse bivugwa ko hari harimo na za peteroli byari arimo kuba zibyerekeza mu bindi bihugu. Ni ukuvuga ngo aya mato nasanzwe akora ubucuruzi, ariko bumwe bukaba ari ubw'Ubufaransa, ubundi bukaba ari ubwa Denmark. Batangiye kwikoramo akazi bashakisha abagufi n'abarebare kugira ngo barebe ukuntu bakwihuta bakaza kureba uko babohoza aya mato yafatiriwe. Ndetse bikaba bivugwa ko aya mato yafatiriwe n'abarushimusi bakunda gukorera muri iyi nyanja ngari. Noneho bikaba bivugwa yuko byanze bikunze bashobora kuba aribo bafatiriye aya mato nyuma yo kugerageza kubitambika bafite imbunda za karundura. Bahita bitambika aya mato ubu yafatiriwe, nibo bayafite bayajyanye mu bice byabo baba bari gukontororamo. Ubwo ni ukuvuga ngo iyi nyanja hariho nk'ahantu haba ari kure cyane, baba bashobora kuba barindira nk'ayo mato ariko ari mu bice byabo. Ngo baje bafite imbunda bayitambika aya mato uko yari abiri, noneho bahita barayafata. Kenshi abantu nk'aba ngaba iyo bafatiriye amato nk'aya baba bashaka amafaranga, kuko usanga ari imitwe y'ibyihebe biba bigenda bikora ibintu nk'ibi ngibi. Rero kugeza ubu ntabwo barigera banatangaza ngo yenda aya mato bayafatiye iki cyangwa se barashaka iki. Gusa Ubufaransa na Denmark bakibimenya, nibwo bahise batangira kureba ikintu bashobora gukora cyihuse cyane ngo baze barebe ukuntu bashobora kuba baza kubohoza aya mato.
ariko kandi bikaba bivugwa ko atari abantu bazana imitwe gusa ngo baje kureba uko bimeze, ahubwo ni ukuvuga ngo ni mu kuza kwabo baraza bitwaje barebare n'abagufi kugira ngo barebe icyo bashobora gukora ngo barebe ko bagaruza amato yabo yafatiriwe muri iyi nyanja ya Guinea. Ngaho ngaho ni ukuvuga ngo niwumva Guinea utaza kwibeshya yuko Guinea iri mu gihugu iri mu Burayi, ni ukuvuga ngo ni inyanja zisanzwe zinini cyane zikora kuri kino gihugu cya Guinea, ariko aho bafatiriye aya mato urebye ni muri area cyangwa mu bice byenda kwegera Guinea, bakaba ariho bafatiye aya mato babashimusi. Rero ubu ngubu nta uramenya ngo bayekeje hehe, ariko kandi Ubufaransa butangaje ko uko byagenda kose aya mato agomba kugarurwa kandi neza, ngo haba ku neza cyangwa ku nabi bagomba kuyasubiza byanze bikunze Ubufaransa na Denmark. Dutegereje kumva uko biri buze kugenda bakihagera ikiza gukorwa kugira ngo barebe ko aba bantu bitwaje intwaro baza gukoresha wodi ishoboka, bakareba ko bashobora kuba babambura aya mato. Kandi wibuke ko aba bantu ntabwo bacumbitse yenda ngo bari mu gihugu niho bajyanye aya mato, bose ibyo bakora byose babikorera kuri aya mazi magari, ni ukuvuga ngo bashobora kuba bafite nk'ibice baba barimo ari nabyo bajyanyemo aya mato. Reka dukomeze dutegereze turebe uko biri bugende, nyuma y'uko bari buzane abantu baba bagufi n'abarebare bakaza kureba guhangana n'ibi byihebe biba byashimuse aya mato yabo. Gusa Ubufaransa ntabwo butekanye kubera iki kibazo cy'ano mato manini bashimuse yuzuye amapeteroli. Ubu mu kanya nitugera andi makuru tubona nkari ari update kuri iyi nkuru, turakora ibishoboka byose tuyakugezeho nk'umutaramu wese, noneho tubabwire ukuntu biba bimeze. Ni ka kazi twarabyiyemeje kuzunguruka isi yose tubagezaho icyitwa makuru. Uwiteka akomeze abahezagire, nanjye ndahari gatanu kuri gatanu mbakubita ikintu cyitwa amakuru. Na yayo mbega ni ukuvuga ngo nta n'umwe ubasha kwikora mu nda ngo abe yakwerekana abe bakubiswe cyangwa se banapfuye. Gusa icyo nakubwira cyo, iyi ntambara ni umuriro abantu barimo bararwana bimwe bikabije cyane. Ushobora kubyumva hano ku makuru ukagira ngo ni ibintu by'imikino, ariko mu mavideo tureba twebwe tuba twabashije kubona abateye ubwoba, ndetse bigaragara yuko harimo abantu banafatwa bakabanza, harimo n'abasirikare banafatwa bakabanza gukubitwa ibiboko byinshi ku kibuno. Sinzi niba amategeko y'intambara bari no kuyubahiriza ukurikije ikiboko kiri kuvuga aho ngaho muri iryo shyamba. Imirwano iracyakomeje, ni muri Sake niho hari imirwano cyane cyane nk'uko mwabibonye kuri izo kajugujugu twagiye tugerageza kubereka. Nzajya mbabwira makeya ariko mbere kutu video kugira ngo mubashe mumenye ibiri kubera mu kibuga cy'imirwano hano muri RDS. Ntujye kure, guma aho ngaho kuri Paparazzi, genda komeza nkuzanire n'andi makuru ndetse ari kuvugwa hano muri RDC. Ni gahunda twiyemeje kandi tugomba kubikora kubagezaho amakuru ari update. Reka tugaruke mu kanya, komeza ukurikirane izo video. Kaka place yango. Ebe bisi kaka place 1. Kuna ndezo kende kokwela. Tala beti siko. Tala ndenge kei. Wow. Et que ne combattez la kuna. Épaulez, Boubi! Épaulez! Maman!
Intambara yakaze bimwe bikomeye cyane akavideo tubonye karadukanze kumusore wari urimo kurasaba M23 witwa Musalrem. Uyu muhungu akoresheje mashindi ganiri hejuru y'imodoka arakubita ndetse ashwanyaguza bimwe birenze ukwemera ni wa FDC yakoreshaga imbunda ya mashindi gani n'abandi bari kuri za SMG bigaragara ko ahantu bari bari kurwanira ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Papa Rise TV ni Vili Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje mu nyihanganire aho nari ndimo gufatira aya majwi hari harimo kujojoba tujojoba twanzengereje kandi amasaha ari kumfata kugira ngo mbagezeho amakuru ndavuga nti nk'abataramu bose reka ngerageze mbikore vuba na bwangu noneho mbagezeho aya makuru mba nikuriye mu nda yisi umushyashya niba ari bwo bwa mbere ugeze aha dukubita iyo subscribe ntimukatwibire mu mibare ngo muze murunguruka amakuru yacu kandi mudashaka kudukandira subscribe yikande noneho ugura bubaye member wemewe buri gitondo uzajya wumva amakuru yacu uko ubishaka turihuse cyane kandi ntidushaka gutinda reka twinjire mu makuru tujye muri RDC tubanze turebe ibiri kuhavugwa Esili bouge là-bas. Le mot là, viens. Attends, bouge là-bas. Attends, je vais le grand mal. Ah, bien.